Marayika mberezi yo kanya hano turi muri Fairplay n'urukundo muri n'ibishya turasangira rene gutya abona ko batetse ifi nanjye ugomba kubimenye nanjye ukazangisha kurutekura mucena rero mucena bisa neza nawe ariko ugomba kunyegera kugishwa bateka ifi ngo ni Fairplay ibi n'ibishya turasangira n'abasportifu tutitaye ku by'amakipe erega nibyo tubwira n'abanyarwanda football si intambara ugomba kubera mu kibuga nyuma y'ikibuga abantu bagasangira bakaganira kugira ngo tugere ku iterambere ry'igihugu bisaba kuganira no gusabana ako kabisha vuba rero ukanya turahurira ku meza sawa muvandi ngiye kubaha ikaze kuri wa muyoboro wacu wa Julia TV show. Uyu munsi rero nabazaniye abatumirwa, murababona ndi hagati ya abareyo n'abaperi. Ibintu muri kubibona gute? Se urangiye ndi mu mukira hajye abantu bambara icyatsi n'abaki cy'ubugore ubu ngubu umuyobozi ugiye kuza iki abantu ba peri na Rayon Sport. Aka kanya rero reka duhere kuri uyu muaperi uri bumoso bwanjye abibwire, harakurikiraho n'umureyo uri iburyo bwanjye nawe abibwire. Murakoze, amazina yanjye nitwa Imana Jose iry'ubufana banjye Nyiragasazi. Ufana wa PRFC Nyiragasazi. Najyaga nkumva ntakuzi. Nishimiye ko komenya. Sarameze. Murakoze cyane, banyita Marayika Agnes. Ni naryo Marayika ni naryo bazi nyine abankurikirana mu byo gufana, ariko ni niryanjye muri make. Oh, Marayika. Izina ryiza cyane ariko Marayika Angel. Ryiza cyane. Aka kanya rero nubwo nyine murabizi ahantu hari abafana ntago kiburira ko imipira, ariko iyi saha twaje kugira gute kwiga guteka no kureba uburyo Marayika azi guteka no kureba uburyo Nyiragasazi azi guteka. Turi butanga amanota ku muntu watetse neza, buri wese afite icyo ari buteke hano, hanyuma tukareba uwatetse neza. Turi burebe mbega ibiryo biri bushire mbere niturya, sibyo? Turaharanira twese kugira guteka neza kugira ngo bize kugenda neza. Ikigiye gukurikiraho rero mu kanya gato tugiye kubereka ibyo tugiye guteka kugira ngo nabyo mubirebe, ntago muri burebe ngo mwumve ibyo bavuga gusa, mugomba no kwiga guteka na mu gutaha mukazagira gute mukazabiteka, ukazavuga ngo uriya mufana wa peri yatetse gutya, uriya mufana wa Rayon Sport yatetse gutya, sibyo? Nuko mugomba kugira gute gukurikira. Mugira akantu mubwira abafana banyu gatoya hanyuma dutangire duteke. Itanuka mbere twabwira abafana tugiye gutangira Sekafa Kagame Cup, bagomba kwitabira ari benshi. APRFC izakina saa moya za nimugoroba, bagomba kuza kuri Stade Amahoro ari benshi, twereka abanyamahanga ko mu Rwanda dukunda umupira. Abasportifu bose ndabakanguye ubu rero baje kutwigisha guteka, twerekanira impano zacu dufite twifitemo ko Imana atari ugufana gusa, ahubwo n'ubundi buzima bwo mu rugo hari ikintu dushoboye. Murakoze cyane. Murakoze cyane, nanjye ikintu nakangurira abasportifu muri rusange nk'uko Nyiragasaza bivuze, tugiye muri Sekafa Kagame Cup, shampiyona yari yarahagaze, hari na benshi bataherukaga kutubona, hari na benshi bazi ngo tuzi gufana gusa, wenda byo guteka ntabwo twabimenya, ariko baraza kubibonera ahangaha, kandi nyine natwe batwigireho, nibabona biryoshye nabo bajye badukurikira, bajye baza no kudusura tubahereka, tunasangire kandi barebe nyine ibyo turi bukore nabo batwigireho. Murakoze cyane. Baravuga ngo ni karibu ubutaha nimuryoherwa n'ibyo babakoreye, muzaze dusangire. Murabona dufite amafi meza, urabona tugiye kubera bateka amafi mu buryo bworoshye cyane kandi bitarambirana. Ibi ni ibirungo tugiye guteka muri zafi zacu twabanje kubereka. Hajyamo igitunguru, havamo igitunguru, hajyamo pavuro na seleri ni n'agasenda, urabona ko gari abantu senda murabizi ko abantu benshi barakunda rutera apeti, harimo na tungurusumu, harimo n'amagi. Noneho iyo ugiye kubirya ukatira akadimu, ibiryo byawe bikagira ibu nziza. Si ibyo gusa tubafitiye na ikirungo bita fish masala, tubafitiye n'ikindi kirungo nacyo kigira impumuro mu sosi igatukura igasa neza. Murabona dutangiye turapa karoti yacu, tugiye guteka umuceri waba uryoshye cyane umeze neza cyane. Nagerageza kuturapa gutya kugira ngo nyine zize kujya mu muceri imeze neza cyane kandi umuceri ukaza uryoshye. Ubu ngubu
y'amazi y'umuceri amaze kubira yahiye tuyakuyeho turi kuyasuka ngo tujye dukarange wa muceri wacu neza sibyo. Marayika agiye kubatekera umuceri uryoshye cyane cyane cyane, ashyiremo Marayika agiye gukurikiraho iki, gushyiramo amavuta. Shyiramo amavuta nawe urashyiramo aringaniye, si ngombwa rekera Marayika urashaka ngo tuzaturike twishwe n'amavuta. Umuntu ashyiramo iki, amavuta makeya. Amavuta makeya niyo meza. Amavuta iyo yahiye cyane kugira ngo atagutwika ushyiramo iki, ushyiramo umunyu. Ufata uriya munyu ufatemo gakeya, nurangiza ugire gute uyace nkagera. Wabibonye? Noneho ugiye gushyiramo ibitunguru byacu. Mujye mutinya amavuta aratwikana. Ngaho vanga cyangwa ugaragure. Urabona ko amavuta yatereye cyane. Marayika icyo no kubafata akamamiya gutya Marayika gutya noneho ngiye gushyiramo n'iki na za karoti nazibonye nazo gira gute garagura ibyo. Hari ukuntu nyine ibintu bikubana byinshi warangiza ukagenda ukora n'umwete gake gake. Marayika ni wowe uri ku buhanga bw'ibyuma, bigomba kugira gute gushirira. Nta mpamvu urakomeza ukagaragura. Ariko se mukanserereze Marayika wanjye yamumenyereye ubu ngubu ntabwo bya ugomba ubwo bakuboneye. Uyu muceri utetswe n'abantu benshi, nta kibazo uronke. Ibyo se tumaze gushyiramo iki, pavuro. Tumaze gushyiramo pavuro. Wowe rwose witekeshe. N'ubundi se sinababwiye ko ngewe hariho ibiryo biba sinavuga ko ndi umureyo. umuyovu n'umureyo mwakoreshwa bikari ibyo ahubwo ni ikintu bigaragura bigashirira. Ntabwo byashiririye. Dushyizemo puwaro na sereri sibyo se twishe. Marayika we wabikodeye kandi biraba biri kurya humura. Hasa rero murabona ko ibirungo bisa nk'ibihiye, za karoti ya bitunguru na pavuro bimaze gushya. Tugiye gushyiramo umuceri, tugiye gushyiramo umuceri. Dushyizemo umuceri. Barayivugisha ukuri. Ubu munsi utagiye gufana munsi utagiye gufana ntuzatekera abana umuceri cyangwa ntabanogere. Ngomba kubatekera nkatumira n'abaturanyi umeze nguyu uryoshye. Igihe nagiye kuri mate cyangwa muri cya gihe nyine mbaniriwe mu rugo, shampiyona irayihagazeho gatoya. Umuceri waba uryoshye Abeshye urabona ko asa neza cyane cyane. Guteka si byiza. Wanaburira icyo rwose. Guteka ni byiza rwose. Bantu mudakunda guteka ntimukambabaze. Ko wanawurira aho Batangiye kumva hasi hari gufata. Batangiye kumva rero hasi hari gufata. Ugiye gute ugenda ushyiramo utuzi dukeya. Uzi no guteka nakubonye. Niba akajya baguserereza rwose. Ukuntu uri kumuseka dendo ndaje mubwire icyo uteka. Sawa nyine. Ariko hari abantu batazi kumenya uburyo upima amazi y'umuceri. Sibyo? Iyo utetse ikiro cy'umuceri ushyiramo ibikombe bingahe? 6. Ariko ubundi ugenda ucunga ko ugira gute ushya ukagenda wongeraho. Tarategereza ko uwo mwuka usa Ariko urabona usa neza cyane. iyo umaze kugenda kujya gutumuka urabona ukuntu usa neza. Kuri za karoti zacu twabanje kurapa tugashyiramo, urabona wahinduye isura, urasa neza kabisa.
wanaburira uhiye ntabwo wabumbera imboga uko bigaragara. ubundi uyu nguyu iyo wawutetse ushatse bagira kuti washyira ku iparato mugakanda babyitaje buti gukanda ipirawu gukanda umuceri. Okay, ubwo rero mu kanya gatoya turagaruka tugira gute tubereka uko bimeze ariko ntabwo icyo gihe nikiragera igihe gikurikiyeho marayika fata umuntu ushyiriwe kugira ngo uhire rimwe n'iki umunyu ntabwo ari aha yawushyizemo yashyize umunyu muke barayi itari kagabanya oya n'umunyu urahagije marayika akunda umunyu mwinshi kugira ngo agire icyaha yiyongeza uriyunguriye na kangahe ubwo naho mu kanya tugira gute ducunga uko umeze. ubu tugiye kuwupfundikira rero wa muceri wacu dutegereze kushya mu mwanya mutoya urabuhiye tuwusangira. Murabona ko nyiragasazi wacu ariko si ubundi nyiragasazi izina ni ryo muntu izina ntabwo ari ryo muntu. nicyo nashakaga kuvuga. urabona ko mu mirimo iyo isanzwe yo mu rugo uretse byo gufana ubu ngubu rero tuba tuyishoboye. aka kunyu ndi kunyanyiriza hano kugira ngo kinjiremo imbere icyo ukora gasigemo neza ubumbwiye kuzi guteka ndabizi guteka kabisa aza kugaburira umunyu ahantu mwinshi sibyo nurangiza kubona ko wasizemo neza umunyu neza neza icyo dukurikizaho ni iki ni ugukata ibirungo ni ugushyiraho tugashyiraho amavuta ubundi tukayishyira mu mavuta ni ugushyiraho iki tuhita dushyiraho na fish masara ndabisigaho umunyu kugira ngo ifi ize kuryoha igire gu nziza. murabona ko asoje gusigaho ntangiye kuvugisha uriya nkunda gato cyane murabona ko asoje gusigaho umunyu agiye gushyiramo iki fish masara nayo ndagira gute reka nyanyigizeho gutya uzimanganye neza. iyi ngiyi irahari iyo bayita fish masara ni gusiga isamake kiri cya kirungo cyiza cyane cy'isamake gihumuza kiryoshya kigira gu. urabona ko umuntu wakiriye na shisha yumva murabona ko nanjye bikiryoshye kimeze neza. uvuga ngo ni shisha kibondo se ntabwo ari ubundi ni nko mu bwoko bwa shisha kibondo kuko wabonye ko umwana ariko ubundi kugira ngo n'amavuta adapfa ubusa izo warangije gusiga ugiye kuzisiga n'iyiki n'aka karoyiko icyo nacyo ndagisiga nyuma ndangije gusiga ariko reka rero tukihorera izo warangije genda uzishyire mu mavuta sibyo kandi ushyiremo witonze udashya izo warangije uba uzishyize mu mavuta kuriya igihe n'iki igihe yacamutse cyane ariko ubanza gushyiramo umunyu urabanza ugashyiramo akunyu gakeya rwose turabizi iyo amavuta yacamutse cyane urabanza ugashyiramo umunyu kugira ngo atagutwika. noneho wamara gushyiramo umunyu ugahita ushyiramo za samake zacu nk'uko twabigeretse wamaze ukazisiga cya kirungo cyacu ukabikora gahoro gahoro kugira ngo udashya. hano nariniye ndetse n'izi ngizi murabona hano ifi za mbere maze kuzishyiramo ubu kugira ngo no kubasangaho muri ubu ngubu mu kanya ndahita negura kugira ngo n'uruhande rundi rushye. ubwo rero unakomeza mubireba tugakora neza marayika mpereza iyo kanya hano ubu turi muri fair play ukuntu muri n'ibishya turasangira dore ni gutya bateka ifi rwose nanjye ugomba kujya umenya nanjye ukazanyisha ukuntu uteka uriya muceri nawe rero umuceri usa neza nawe ariko ugomba kunyegera kugisha ukuntu bateka ifi ngo ni fair play n'ibishya turasangira nk'abasiporutifu tutitaye ku by'amakipe. erega nibyo tubwira n'abanyarwanda football si intambara umupira ugomba kubera mu kibuga nyuma y'ikibuga abantu bagasangira bakaganira kugira ngo tugere ku iterambere ry'igihugu bisaba kuganira no gusabana. abisha vuba rero mu kanya turahurira ku meza sawa muvandi.